Tubahaye ikaze abaduteze amatwi ndetse n'amaso, ni kuri Shaka Provisoire. N'ubundi turacyakosora ibibazo bigiye bitandukanye bigenda byibandwaho mu kizamini cya provisoire. Abari kucyitegura tubahaye ikaze. Noneho twihute n'ibibazo by'uyu munsi. Ikibazo cya mbere: iyo rumoroki iziritswe ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira: iyo rumoroki iziritse ku kinyamitende, velomoteri n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo yikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Ubwo buryo ni ubuhe? A. Itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. B. Itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha wowe mbese wahitamo ikihe? Nizere ko wiyegereje agakayi kawe uri kugenda wandika, noneho ukaza kumenya urugero ugezeho wiga amategeko y'umuhanda. Ahangaha igisubizo twihuse ni A. Ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije riri kuri rumoroki inyuma. Igisubizo ni A. Ikibazo cya kabiri: iyo amatara y'ikinyabiziga agomba gucanwa kandi igihe imizigo isumba impera y'ikinyabiziga ho metero irenga, igice gihera cy'imizigo kigaragazwa ku buryo bukurikira: iyo amatara y'ikinyabiziga agomba gucanwa kandi igihe imizigo isumba impera y'ikinyabiziga ho metero irenga, igice gihera cy'imizigo kigaragazwa ku buryo bukurikira. Ubwo buryo rero ni ubuhe? A. Itara ritukura cyangwa akagarurarumuri k'umutuku ku manywa. B. Agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande mu ijoro. C. Itara ry'umuhondo cyangwa akagarurarumuri k'umuhondo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha wowe wahitamo iki? Ese ni A. Itara ritukura cyangwa akagarurarumuri k'umutuku ku manywa. B. Agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande mu ijoro. C. Itara ry'umuhondo cyangwa akagarurarumuri k'umuhondo. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Noneho impamvu ni uko bigaragazwa n'itara ritukura cyangwa akagarurarumuri k'umutuku nijoro, agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande ku manywa. Igisubizo cya nyacyo cyari itara ritukura cyangwa akagarurarumuri k'umutuku nijoro, agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande ku manywa. Rero ahangaha igisubizo ni D. Mu by'ukuri mu byo baduhaye nta gisubizo cyari kirimo. Twihuse cyane ku kibazo cya gatatu: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa yabonye bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na Minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu. Uburemere ntarengwa yabonye bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko itatu ni mbese A toni 20, B toni 16, C toni 12, D toni 10. Mbese muri ubu buremere ni ubuhe uyu minisitiri yaba yarashyizeho bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko itatu? Ese ni A ni toni 20, B toni 16, C toni 12, D toni 10. Ahangaha igisubizo ni C, ni toni 12. Igisubizo ni C, toni 12. Twihuse ku kibazo gikurikiyeho. Buri modoka cyangwa buri rumoroki ikuruwe n'iyo modoka bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira: Buri modoka cyangwa buri rumoroki ikuruwe n'icyo kinyabiziga bishobora kugira itara rituma umuyobozi yerekana ko yabonye ikimenyetso cy'uwitegura kumunyuraho. Iryo tara rifite amabara akurikira. Ayo mabara mbese yaba ari ayahe? A umuhondo, B icyatsi, C umweru, D umutuku. Mbese wowe urumva ahangaha igisubizo cyaba ikihe? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Ahangaha rero igisubizo ni B. Iryo tara rifite ibara ry'icyatsi kibisi. Iryo tara rifite ibara ry'icyatsi kibisi. Ikibazo cya gatanu. Mu gihe utwaye ikinyabiziga uva kuri A ugana kuri B, iki kimenyetso kiri mu muhanda kivuze iki? Hano bari kwerekana ikimenyetso kiri mu muhanda, mbese igihe utwaye ikinyabiziga, uyu murongo urombereje ndetse n'uyu murongo ugiye ucagaguye byegeranye, none ngo bivuze iki? Nicyo kimenyetso kiri kwerekana ahangaha, igihe uri kuva kuri A, iyi niyo A, ni muri uru ruhande, iyi ni B, ni muri uru nguru, none iki kimenyetso kivuze iki? A umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho arenze umurongo wera udacagaguye. B umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho arenze umurongo wera. C umuyobozi w'ikinyabiziga yemerewe kunyuranaho. D abayobozi b'ibinyamitende gusa bemerewe kunyuranaho barenze umurongo wera udacagaguye. Mbese wowe wahitamo ikihe gisubizo? Ese ni A umuyobozi w'ikinyabiziga ashobora kunyuranaho arenze umurongo wera udacagaguye. B umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho arenze imirongo yera. C umuyobozi w'ikinyabiziga yemerewe kunyuranaho. D abayobozi b'ibinyamitende gusa bemerewe kunyuranaho barenze umurongo wera udacagaguye. Ahangaha igisubizo ni B umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho arenze imirongo yera. Umuyobozi w'ikinyabiziga abujijwe kunyuranaho arenze imirongo yera, kuko uyu murongo urombereje mu by'ukuri urabona ko n'iyo waba ucagaguye bavuga ko ukwiye kunyuranaho ari uko bitateza icyago. Rero ahangaha ntabwo yemerewe kunyuranaho. Noneho twihuse cyane ku kibazo cya gatandatu. Ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikurura igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikurura igice kirenga ku biziga ntikigomba kurenga ibipimo bikurikira. Mbese ibyo bipimo ni ibihe? A inyuma ni metero 3 na santimetero 50. B imbere ni metero 1 na santimetero 70. C A na B ni ibisubizo by'ukuri. D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha wowe igisubizo ni iki? Ese ni A, inyuma ni metero 3 na santimetero 50? B, imbere ni metero 1 na santimetero 70? C, A na B ni ibisubizo by'ukuri? D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Ahangaha igisubizo ni A, inyuma ni metero 3 ndetse na santimetero 50. Inyuma ni metero 3 ndetse na santimetero 50, nibyo bipimo bitagomba kurenga ku kinyabiziga cyangwa ibinyabiziga bikururana. Icyo gice kirenga ku biziga ntikigomba kurenza ibyo bipimo. Twihuse cyane ku kibazo cya karindwi. Icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Icyapa kibuza kunyura ku bindi binyabiziga byose uretse ibinyamitende ibiri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande gifite ibimenyetso by'amabara akurikira. Ni ibihe rero? Ayo mabara ni ayahe? A, umweru n'umukara. B, umutuku n'umukara. C, ubururu. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Ngaho tubwire wowe uko ubyumva. Ese ni A, umweru n'umukara? B, umutuku n'umukara? C, ubururu? D, A na B ni ibisubizo by'ukuri? Ahangaha twibutse igisubizo ni B, ni umutuku n'umukara, ni umutuku n'umukara. Twihuse cyane ku kibazo cya munani. Ikibazo cya munani: ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. Ibinyabiziga bikurikira bigomba kugira ibikoresho by'ihoni byumvikanira mu ntera ya metero 20. Ngaho ni ibihe rero? A, amapikipiki. B, velomoteri. C, ibinyabiziga bigendeshwa na moteri bidapakiye. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ngaho tubwire wowe igisubizo cyaba iki? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Nizere ko bamaze gusubiza. Ahangaha igisubizo ni B. Mu by'ukuri ibyo binyabiziga ni za velomoteri, ibyo binyabiziga ni za velomoteri. None ikibazo cya cyenda: imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri, iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma ni itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri, iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma ni itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Ni ubuhe rero ubwo buryo? A, itara rimwe cyangwa menshi yera. B, amatara menshi y'umuhondo. C, amatara menshi asa n'icunga rihishije. D, ibisubizo byose ni ukuri. Mbese wowe urumva igisubizo ahangaha cyaba ikihe? Nizere ko wamaze gusubiza. Ahangaha igisubizo ni D, ibisubizo byose ni ukuri. Mu by'ukuri A na B na C byose ni ukuri. Twihuse ku kibazo cya 10: ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira. Ibimenyetso by'agateganyo bigizwe n'imitemeri y'ibara risa n'icunga rihishije bishobora gusimbura ibi bikurikira. Mbese ibyo bishobora gusimbura ni ibihe? A. Imirongo yera irombereje idacagaguye gusa. B. Imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. C. Imirongo icagaguye n'idacagaguye ibangikanye. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ngaho wowe urumva igisubizo cyawe cyaba ikihe? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha ngaha mu by'ukuri igisubizo ni B. Ni imirongo yera irombereje idacagaguye n'icagaguye. Igisubizo ni B, ni imirongo yera irombereje idacagaguye ndetse n'icagaguye. Twihuse rero ku kibazo cya 11. 11: ni iki wakora mu gihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Ni iki wakora igihe usanze mu bimenyetso bimurika harimo ibara ry'umuhondo? Mbese wowe wakora iki? A. Kongera umuvuduko. B. Kugumana umuvuduko wari uriho. C. Kwitegura guhagarara. D. Gufata feri cyane. Mbese wowe ahangaha wakora iki muri ibi bada? Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Ahangaha rero nizere ko wamaze guhitamo, ariko igisubizo ahangaha ni C. Mu by'ukuri icyo ukora ni ukwitegura guhagarara. Icyo ukora ni ukwitegura guhagarara. Noneho ikibazo cya 12: ibyapa byerekana icyago kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza mu muhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda birangwa n'amabara akurikira. Ibyapa byerekana icyago kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda birangwa n'amabara akurikira. Ni ayahe ayo mabara rero? A. Umweru n'umukara. B. Umweru n'umuhondo. C. Ubuso bw'umweru gusa. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha igisubizo ni ikihe? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Ahangaha igisubizo ni D. Mu by'ukuri mu byo baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Impamvu ni uko ayo mabara yakabaye ari umweru n'umutuku, ariko nta gisubizo cy'aya mabara baduhaye y'umweru n'umutuku. Impamvu ni uko amabara ari umweru n'umutuku. Twihuse rero n'ikibazo gikurikiyeho cya 13. Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimywa mu bihe bikurikira. Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimywa mu bihe bikurikira. A. Umuhanda umurikiwe hose kandi umuyobozi ashobora kubona nibura mu ntera ingana na metero 100. B. Iyo ikinyabiziga gikurikiye ikindi mu ntambwe zitagera muri metero 50, keretse iyo umuyobozi wacyo ashaka kunyura ku cyo akurikiye acana azimya vuba vuba amatara maremare. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha wowe urumva igisubizo cyaba ikihe? Amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimywa mu bihe bikurikira. A. Iyo umuhanda umurikiwe hose kandi umuyobozi ashobora kubona nibura mu ntera ingana na metero 100. B. Iyo ikinyabiziga gikurikiye ikindi mu ntambwe zitarenga muri metero 500, keretse iyo umuyobozi wacyo ashaka kunyura ku cyo akurikiye acana azimya vuba vuba amatara maremare. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe ahangaha igisubizo wahitamo ni ikihe? Ahangaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Twihuse cyane rero ku kibazo cya 14. Iyo akanyabiziga gasunikwa. Cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira: Iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Ni ibihe rero? A. Gushaka umuherekeza. B. Gukurura ikinyabiziga cye. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe ahangaha igisubizo urabona ari iki? Ese ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Ahangaha igisubizo, uwo muyobozi w'ikinyabiziga cyangwa w'akanyabiziga, icyo yakora ni ugukurura ikinyabiziga cye, icyo akora ni ugukurura ikinyabiziga cye. Noneho ikibazo cya 15: iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75, ariko iyo iyo mizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, amakara, ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 2 na santimetero 75, ariko iyo iyo mizigo ijyanwa mu karere katarenga kilometero 25 uvuye aho yapakiriwe, usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ibyo bipimo ni ibihe? A. Metero 4. B. Metero 3 na santimetero 50. C. Metero 3. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha wowe urumva igisubizo cyaba ikihe? Ese ni A. Metero 4. B. Metero 3 na santimetero 50. D. Metero 3. D. C. Iyo yari C. Metero 3. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha mu by'ukuri igisubizo ni C, ni metero 3. Usibye mu nsisiro, ubugari bwayo bushobora kugera kuri metero 3. Ikibazo cya 16: iki cyapa gisobanura iki? Iki cyapa bari kutwereka ahangaha gisobanura iki? A. Umuyaga w'intambike. B. Urusaku rwo mu muhanda. C. Ikibuga cy'indege. D. Ibisubizo byose nibyo. Ngaho mbese ibisubizo byose nibyo? Ahangaha nizere ko wamaze guhitamo igisubizo. Ahangaha igisubizo ni A, ni umuyaga w'intambike. Iki cyapa gisobanura umuyaga w'intambike. Umuyobozi wese ukibonye aba agomba kumenya ko ari umuyaga w'intambike. Ikibazo cya 17: birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Birabujijwe guhagarara akanya kanini aha hakurikira. Ni hehe rero? A. Mu duhanda tw'abanyamagare. B. Mu duhanda twagenewe velomoteri. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Nizere ko wamaze gusubiza. Twihuse cyane rero, ahangaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. A na B ni ibisubizo by'ukuri. 18: ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje ibipimo bikurikira. Ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa ntibishobora gutonda uburebure burenga umurongo wa metero 500. Iyo bibaye bityo, ibinyabiziga biherekeranyije mu butumwa bishobora kugabanywamo amatsinda atonze umurongo utarengeje ibipimo bikurikira. Ese ni A. Utarengeje metero 50. B. Utarengeje metero 100. C. Utarengeje metero 150. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Mbese wowe urumva ari ikihe? A, B, C cyangwa ni D? Ahangaha igisubizo mu by'ukuri, umurongo ntabwo ugomba kuba urengeje metero 50. Umurongo w'itsinda rimwe ritonze ntabwo ugomba kurenza metero 50. Ikibazo cya 19: iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga, ariko ntibireba ibinyabiziga bikurikira. Iyo ikinyabiziga gihagaritswe nijoro ku buryo abayobozi bakigana badashobora kumenya ko kibabereye imbogamizi, kigomba kurangirwa kure n'ikimenyetso cyabigenewe kiri ahantu hagaragara kugira ngo kiburire hakiri kare abandi bayobozi baza bagisanga, ariko ntibireba ibinyabiziga bikurikira. Ibyo binyabiziga rero ni ibihe? A. Velomoteri. B. Ipikipiki idafite akanyabiziga ku ruhande. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese wowe urumva ibyo binyabiziga ari ibihe? Se ni A, ni B, ni C cyangwa ni D? Aha ngaha igisubizo ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ibyo binyabiziga ni velomoteri n'amapikipiki adafite akanyabiziga ku ruhande. Igisubizo ni C. Ikibazo cya 20 aricyo cya nyuma: iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapaki afunze, ubugari bwayo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Iyo imizigo igizwe n'ibinyampeke, ikawa, ipamba idatonoye, ibishara, ibyatsi, ibishami cyangwa ubwatsi bw'amatungo bidahambiriye, uretse amapaki afunze, ubugari bwabyo bushobora kugera ku bipimo bikurikira. Ibyo bipimo ni ibihe? A. Metero 2.5. B. Metero 2.75. C. Metero 3. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Mbese ahangaha igisubizo cyaba ari iki? Ese ni A. Metero 2.5. B. Metero 2.75. C. Metero 3. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ahangaha igisubizo ni B. Mu by'ukuri ntabwo ubugari bwayo bushobora kuba bwagera kuri metero 2.75. Ubugari bwayo ntibushobora kuba bwagera kuri metero 2.75. Turabashimiye rero kuba mwadukurikiye mukaba mugeze kuri uyu munota. Niba iri somo ubona ryakunyuze, turagushimiye, ariko na mugenzi wawe uzi uri kwitegura ikizami ushobora kuba wamurangira nawe akaza hano kuri Shaka Provisoire, agakomeza gufata amasomo, nawe akabasha kwitegura neza ikizamini cya provisoire, akazabasha gutsinda icyo kizamini. Turabashimiye, naho ubutaha.